come together to heal this world. No need for dollar to heal this world. Love and humanity, hello. criteria cyangwa se ibishingirwaho kugira ngo bahitemo akanama nkemurampaka. Akanama nkemurampaka akenshi kaba kagizwe n'umubare uri odd utari even, abagomba kuba ari umubare w'igiharwe, bivuze ko either aba ari abantu 5 cyangwa se 7 cyangwa se 9 cyangwa se 13. So muri abo bantu rero ikintu gishingirwaho kugira ngo batoranyemo akanama nkemurampaka haba uko irushanwa it's beauty with brains cyangwa se beauty with a purpose. Hari ibyo their entry criteria ari byo dukurikiza, beauty, hakabamo content, hakabamo illustration. So muri abo bantu bagize akanama nkemurampaka haba hagomba kubamo umuntu uzi kureba content, ariho mushobora kubonaho abantu baba analyst mu buryo butandukanye, bashobora kureba ubumenyi bw'umukobwa afite, uko abisohora, ariyo illustration. So hakaba hashobora no kubamo umunyamideli ureba the style of the young woman, the style of the contestants, the competitors. Hakabaho tujya mubonaho n'abanyamakuru kuko twumva ko abanyamakuru bagira ijwi ryumva ryanaliza. So izo ni criteria zigenderwaho kugira ngo bahitemo akanama nkemurampaka. It's different experiences abantu baba bafite muri iyo field. So ngira ngo ikindi gikurikira ni judging criteria. Nk'uko bavuze hari ibyagiye bihinduka, uno mwaka hazarebwa beauty iri ku manota 30, hakurikireho illustration iri ku manota 30, ikindi dukurikizeho content iri ku manota 40, toto yose ikaba manota 60 nako ijana. Ariko content cyangwa se ubumenyi bw'umukobwa, ibitekerezo bye, ko abasha kubivuga, intego ye, nibyo bifite amanota menshi. Wenda mushobora kwibaza mutse ko ari irushanwa ry'ubwiza kuki harebwa amanota cyangwa se content. Iri ni irushanwa ry'ubwiza ariko ubwiza bufite intego. So ubwo uri mwiza gusa kuko beauty is relative, ubwo uri mwiza nyine uri ikindi nyine ntabwo uri wa Miss Rwanda. Ariko twebwe icyo tureba cyane ni beauty with a purpose, ubwiza bufite intego. Abakobwa beza mu Rwanda ni benshi, beauty is relative, it depends ku muntu ureba, ariko none icyo dushyiramo imbaraga, what is this young woman going to do? Is she going to do something diligent to the society? Icyo nicyo cy'ingenzi muri byose. Ikindi hagiye habaho impinduka mu mapanos azagenda agaragara nk'uko Megan yabikomojeho. Harimo talent competition, harimo talent winner, hakabamo best innovative project niba nibeshye n'ibindi bitandukanye. So birumvikana rero ko hari pano zizaza zijudginga the innovative projects, hakaza pano izajudginga muri talent. Ikindi muri bootcamp ndibaza hazabamo oral and written assessment. Birumvikana ko izo pano zose zigiye zifite abajudges batandukanye. Ikindi impinduka zindi zihari, abantu benshi bagiye bakomeza kubyibaza se ko abakobwa 20 bajya muri bootcamp, ko tubona abakobwa 10 aribo babazwa. Igihari nuko pano ya oral and written assessment nizatanga abakobwa 10 bazabazwa kuri final. Abakobwa 20 bose ko bazajya muri bootcamp ntabwo ariko bazabazwa. So ndibaza urwo rujijo abanyarwanda benshi bazaga impamvu muri bootcamp hajyamo abakobwa 20 ariko hakavuga 10. So amanota yabo ya oral and written assessment na discipline bagaragaza muri bootcamp, kuko niba ari umunyampinga agomba kuba ari umukobwa ufite ubwiza, ufite ubwenge, ariko nanone ufite umuco, kuko
umuco nawo ni ingenzi cyane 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 ku mukobwa uza w'intangarugero agahagarara igihugu cyangwa se akanagarara umuda abandi bana b'abakobwa. So izo nizo mpinduka zihari mu kanama nkemurampaka. Kandi ikindi ngira ngo wenda nashaka gukoraho emphasis ni uko akanama nkemurampaka abantu bose baba bakagize buri muntu afite inota ringana n'iry'undi. Aho ngira ngo nisubize ikibazo cya benshi bagendaga bibwira ko nyampinga w'u Rwanda ushobora gutanga ruswa umukobwa akaba Miss Rwanda kuko mbonye Jody hano wenda ukaba uzi ngo azaza muri auditions ushobora kuvuga ngo ushobora kumuha akantu agatsinda. No, Jody ntabwo ari gukora umuntu Miss. Akenshi abenshi hari abagenda bavamo bakavuga Jody niwe wamuyemo, ariko nibwira ko sometimes mu magaciro nafite rimwe na rimwe hari abantu banyoboratinga. Mfite ijwi cyangwa se umuntu uwo ari we wese umujaji muzabona afite ijwi rimwe ringana n'irya mugenzi we, nta kamaro uhari. We all sit and deliberate then tugatanga Miss Rwanda. So kwibwira yuko kanaka yagukuyemo cyangwa se niba uzi kanaka agomba kuzatambuka, abakobwa bari mu rugo cyangwa se n'ababyeyi mutegura abana banyu, bakobwa mwitegure. Niba uri umuvandimwe wanjye cyangwa se umuvandimwe w'undi muntu uzabona, don't expect to just kumva kuzatsinda kuko hari umuntu muziranye. Ibyo nta muntu ugira Miss uramwigira, Miss umukobwa aramwigira bitewe n'ukuntu yiteguye n'ubumenyi afite no kuntu ari ready to compete. Nibwira ko ari ibyo ngibyo. Niba hari icyo nibagiye cyangwa se hari ikibazo mwaba mufite mwaza kumbaza. Narasoza kugira ngo dukureho n'urujijo by'ubunyangamugayo n'iki, Miss amenyekana byibuze 3 hours, nako umukobwa amenyekana, umujaji amenyekana 3 hours cyangwa se 2 hours prior the event. So byumvikana ko biragoye kugira ngo umenye umuntu wese ninde uzaba uri kuri ese ninde uzaba uri kuri pano, kugira ngo mwirinde ya marangamutima. Twese ngiye wenda mfite experience nagiye maca batubwiraga 2 hours to the event, ukitegura waba utabonetse hakaba n'abandi bagusimbura kuko abafite experience aba ari abantu benshi batandukanye. So be very clear. Ufite ikibazo ndibaza yatubaza. I will be representing the panel. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Ahera ku kibazo cya ibibazo icyambere cy'abakoze gushima nk'uko nari nabivuze, we are very open to compliments. Ikindi wabajije icyagendeweho duhindura criteria bijyanye n'ibiro n'imyaka, niba ntibeshye. Yes, criteria za Miss Rwanda ubundi zigendera cyane kuri vision na mission ya Miss Rwanda. Vision na mission ya Miss Rwanda, muri vision na mission ya Miss Rwanda umukobwa tuba dukeneye ni umukobwa uba goodwill ambassador, ni umukobwa uba urugero ku bandi bakobwa. So twifuza yuko umukobwa twatora umukobwa winspiringa urubyiruko, winspiringa abandi bakobwa. Kandi kugira ngo umuntu yinspiring umukobwa, yinspiring undi muntu, ntabwo winspiringa ujyana hejuru, winspiring ubundi ujyana hasi. Donc imyaka niba tuvuge ubundi target group yacu ni imyaka hagati ya 12 na 24 gutyo na 25. That's our target group. Those are the people who want to influence the most. Those are the people twifuza yuko baba influenced na Miss cyane. So twasanze rero ku myaka 18 yego uri influencing, ariko ntabwo uri bugeze aho dushaka. Kuri influencinga kuva kuri yego 12 13 and then ugende probably until 23 ho gato. Nabwo kandi umuntu wa 23 abakuruta cyane, ntabwo akenshi umwinspiringa bihagije. Ikindi kandi twasanze yuko hari abakobwa bari bafite imyaka iyo ngiyo hagati ya 18 na 28 batabonaga amahirwe yo kwitabira irushanwa because of the age limit, kubera ko hari limit y'imyaka. Kandi with our research twakoze twasanze yuko international beauty pageants zemera imyaka kuva kuri 18, hari zemera no kuva kuri 16 ikazamuka kugera kuri 28. International beauty pageants tuvuga nizo twoherezamo abakobwa bacu kujya ku representing u Rwanda hanze. So we're like, why not kuki to limit abakobwa kugera kuri 24 kandi n'ubundi niyo yagenda muri Miss World afite 28 26 batamwanga. So we thought we could open the space kugira ngo umukobwa wese
kuva muri iyo myaka abagiraga imbogamizi yuko barengeje imyaka nabo bakisanga. Ndibaza icyo ngicyo gisubijwe. Ikindi wabajije ku ibiro nabwo nabyo ubundi Miss Rwanda nkunda kubivuga, u Rwanda ntabwo it's not an island, ntabwo ari ahantu hahonyine sakarwa. U Rwanda ni ibyo dukora byose we want to meet international standards, kuko at the end of the day n'ubundi habamo iyo relation hagati y'u Rwanda n'ibindi bihugu. So ubundi mu marushanwa mpuzamahanga habagamo icyo kintu cyo kuvuga ngo contestant representative w'igihugu agomba kuba afite metero 170, ariko ahenshi byavuyeho natwe igituma twabikoraga ahanini byari kugira ngo tumitinge the international standards, kugira ngo umukobwa tuzabone umukobwa twohereza ku representing igihugu cyacu hanze mu yandi beauty pageants. Ubu ngubu niba byaravuyeho, niba ama criteria yaravuyeho mu bihugu byo muri international beauty pageants, ariho natwe twohereza contestant wacu, nibaza yuko nta mpamvu yo kugira ngo umukobwa tulimite abakobwa kandi ashobora kuba hari afite ibindi byose ariko akagira imbogamizi yuko atujuje 1.70. niba nta mpamvu igaragara ihari isupporta iyo 1.70, nta mpamvu. Muri Miss World nta height limit ibaho, muri Miss Naid nta height limit ibaho, muri Miss Africa nta height limit ibaho. So byose rero tubikora tugira ngo tumitinge the international standards, kugira ngo nkuko nari nabivuze ntangira, Miss Rwanda ijya kujya mu maboko y'abikorera, one of the goals zagiyeho byari kugira ngo tuyishyire on an international scale, on an international standard. So rero twakuyeho izo criteria kuko twabonaga yuko n'ubundi it is the same, n'abafite 1.70 azemerwa, n'abatayifite azemerwa. Nta reason ihari isupporta yuko agomba kuba afite 1.70. Ndizera yuko icyo gisubijwe. Ikindi wabajije kuri imikoranire yacu na Miss Rwanda 2020. Miss Rwanda organization cyangwa Rwanda Inspiration Backup, we believe in what is the girl most comfortable with, gukorana natwe cyangwa kwikorana, gukorana na team yiwe. Kandi ntago sinzi ukuntu nabivuga, ariko ntabwo dukoresha ingufu ku mukobwa kugira ngo agume muri company. No, umukobwa afite 100% right zo gukora uko abyifuje, uko ashatse, as long as ibyo yahigiye abanyarwanda abigeraho, as long as agera ku nshingano ze. So kugira ngo rero umukobwa akorere most comfortable n'iki yifuza, arifuza gukora wenyine, arifuza gukorana na management team, arifuza icyo yifuza. Kuri twebwe nkunda kubivuga, the success of a girl, success y'umumiss watowe ni success yacu. Kandi nitumufunga ngo akorere muri company, bishobora no kutaba productive, ashobora kudakora uko abishaka. Ariko niba yifuje kujya kugira izindi nzira abinyuzamo agakora, we're good with it. Twebwe nka company dusupporta umukobwa uko abishaka kose, inzira yifuza kubinyuzamo yose, as long as azagera kuri goal ya setting, as long as azagera aho yifuza. Ni nacyo kitubeshejeho nka Rwanda Inspiration Backup, ni ukugira ngo dusupport umukobwa in their journey. So their journey, icyo yifuje gukoramo turamusuporta nka company. Wabajije niba hari ibyo tusaba twarumvikanyeho. Oya, ntacyo twarumvikanyeho, nuko ari cyo yifuje gukora, nuko ariko yifuje gukora, ni inzu nzira yifuje kwicishamo. Ikindi wabajije about the brand ambassadorship. Of course, iyo imikorere ihindutse, iyo habayemo guhinduka kw'imikorere, habamo no mu masezerano mwaragiranye, hari ibigenda bigongwa n'ibindi. Ntabwo waba brand ambassador wa company ebyiri. So ni brand ambassador wa company imwe ubu ngubu, ariko iyo bari supposed gukorana, ntabwo nkuko nabivuze, ntabwo bari mu mugozi ngo nakore ibyo tumusaba gukora, ibyo agomba gukora. Hari inshingano abagomba gukora nka Miss Rwanda,
ariko hari n'ibyo nyine agomba abanyarwanda. Donc icyo the project ibyo yasezeranyije abanyarwanda ibyo byagomba kubigeraho, ibyo byagomba kubikora, ariko ntabwo twamushyira mu mugozi ngo akorane n'umuntu kandi yabonye afite izindi nzira zo kubicishamo. Hari ukundi kuntu ibintu bihinduka, yego hari ukuntu amasezerano ahinduka, ariko like I said umukobwa bari free. Ndibaza icyo ngicyo gisubijwe. Nafata ikibazo cya Alex yabajije ibyo abakobwa 9 bazaba brand ambassadors. Abo bakobwa 9 bazaba brand ambassadors, twebwe tugirana amasezerano n'ama companies prior to the event, prior to the mbere y'uko igikorwa kiba. Nk'ubu niba dufitanye amasezerano na Beka na MTN na African Improved Foods, bo bafata umukobwa akavuga ati twebwe tuzahemba umukobwa runaka, tuvuge Miss Popularity niyo MTN yafashe, tuvuge Miss Beauty with Miss Best Innovation Project niyo Beka yafashe. Bo rero aba brand ambassador according to title yafashe yabonye. Niba ari Best Innovation Project azaba brand ambassador, azakorana na Beka, nta nubwo ari Beka azaba brand ambassador. Niba ari Miss Popularity azakorana na MTN. So amasezerano yaba hari already, umukobwa ahubwo we agakurikiza ayo masezerano. Ikindi wabajije niba bazahembwa umwaka wose, yego bazahembwa umwaka wose. Abakobwa uko ari 9 bose bazahembwa throughout the year. Emi yabajije about scholarships nari nabivuzeho. Umukobwa azahabwa scholarship bigendeye na level of education afite. Niba tuvuge kuko of course nkuko babivuze ku myaka 28 hari aho umaze kugera, nta nubwo ushobora no kuba utariga, yego ushobora no kuba warize. Niba ufite bachelor's degree uzaba facilitated kugira ngo ukomeze masters. Niba ufite doc level of education ugezeho, niho tuza gufacilitatinga kugira ngo ukomerezeho. Ikindi cya Cedric yabashije ni niba tuteganya gukoresha ikinyarwanda mu bintu twifuje yuko website yacu yaba ifite, nuko yaba iri user friendly. Kugira ngo ibe user friendly rero nuko iba umuntu wese yiyumva, wumva icyongereza, wumva ikinyarwanda. So dufite uko turi kwikora hazajya habamo translation mu kinyarwanda no mu cyongereza. Donc indimi ebyiri zose zizaba zirimo. Ikindi Steven yabashije kuri kuma criteria nagisubije yitwa Clement, sinzi nawe acyumvise. Hanyuma BMI ibarwa uko bisanzwe nyine. BMI ugomba ntabwo tumutegetse ngo agire BMI ingana gutya, kuko BMI ifite range, ifite healthy range. Iyo ugiye hejuru uba ufite ikibazo, iyo ugiye munsi ufite ikibazo. As the Miss Rwanda organization to advocating for a healthy living, kuba umuntu abaho like biri healthy. Kandi ntabwo bivuze yuko tuzagendera ku biro cyangwa kuri height, kuko umuntu ashobora kugira BMI iri healthy adafite 170, ashobora kugira BMI iri healthy afite ibiro bitandukanye, afite 60, afite 50. Donc biravaringa, ntabwo agomba kuba afite ibiro runaka cyangwa height runaka kugira ngo afite BMI iri healthy. Ikindi wabaje kuri scholarships nacyo bimaze kugisubiza Emi, ndumva wumviyeho. Ndumva nareka n'abandi bagasubiza ibyo bari babashijwe. Murakoze. Murakoze cyane. Ku kibazo cyerekeranye n'uburyo ki habayeho gutinda ubushize mu kanama nkemurampaka, birumvikana ni it's a competition. So iyo ari competition rero ni n'amahanga abajudges bahari. Abajudges kuba bahari rero it means we have to deliberate. Ntabwo tugendera kuri criteria zacu bwite, tugendera kuri criteria zirushanwa. Bivuze yuko hari ibyo dukurikiza. Twese rero dufite buryo ki dutangamo amanota ashobora gutanga, siyo manota person X ashobora gutanga, siyo manota person Y ashobora gutanga. So wenda dushobora kubanza kunabisiguraho kuko abanyarwanda benshi barabivuze gusa nanone kuri uyu ruhande, if you're very optimistic,
bikwereka ko it's a very tough competition. Abakobwa bari beza, abakobwa bari abahanga. Ikindi bikwereka transparency mu irushanwa. Bivuze ko Miss ntabwo aza azwi. Miss arabiharanira abantu, we deliberate gutanga amanota. So the delay, yes, as much as bitari byiza, gusa nanone turebe ku rundi ruhande rw'irushanwa, it was a very tough competition and a very transparent competition. Kuko niyo mpamvu ngira ngo mbihereyeho nababwiye yuko aba judges bagomba kuba ari 5, bagomba kuba ari 7, bagomba kuba ari 9. Kuko hari situations cyangwa se cases aho umukobwa ashobora draw ugatanga amanota ugasanga when you add up the total abakobwa baranganya. So uwa mubare rero w'ugiharwe icyo ufasha nuko we have now to vote icyo gihe amanota y'aba judges yanganye. So niyo mpamvu rero ushize byatinze. It was a very tough competition but again very transparent on another hand. Ikindi kibazo ni icyerekeye kuvuga abakobwa ngo 20 kuki hazabazwa 10. ngira ngo nari navuze yuko hari panel sessions zaba hari oral and written assessments. Those 2 panels na discipline y'abakobwa kuko baba bafite metron, baba bafite babagenzura ibyumweru 2 kubana n'abandi, your interactions, the discipline, the way you abide by the rules of the competition, together with the oral and written assessment. Ibyo nibyo bizaduha top 10 bazabazwa ibibazo kuri final. Abakobwa 20 bose ntabwo bazabazwa. Oral and written assessment plus the discipline that you have shown in the bootcamp nibyo bintu bizatanga abakobwa 10. Ikindi kibazo cya gatatu ku bakobwa bavamo no kuntu abantu overrating, ngira ngo nabivuze, sometimes abantu babuha agaciro udafite. Nabihereyeho mvuga ko suko nta gaciro mfite, ariko kuri pana abantu bose bahari, buri mu judge ariko twaceceka twumvikana, abantu barimo gusakuza kandi arababajije. So ikindi rero buri mu judge afite inota rimwe ringana n'iry'undi muntu. So nukuvuga ngo Jolly rero ntabwo ari uzakugira Miss, nta nubwo ari ugukuramo. We all have amanota angana twese. So ibyo kuba abantu bagenda bavamo ya platform nayiciyemo nanjye, hari abo nazaga ninya kuri pano, wabonaga ba Mike Karangwa, ukabona ba Rwabigwi, ukabona Mama Eminante, ba Sandrine Sheja, twese hari abantu batinyaga. So nta gitangaza gihari. I have been through that platform. Ikindi hari wenda niko umuntu aba yitereye, icyo kibazo sinjya mbasha kugisobanura nanjye. Gusa igihari nuko nta mujaji wagukuramo, nta mujaji wakugira Miss, kuko nawe wakugira Miss niko nta wakuramo umukobwa. Twese dufite amanota angana. So ibyo bindi rero ni bias wenda bitewe, I don't know, every panel has that person anyway, simbizi. So ndibaza ari ibyo ngibyo mwari mwambajije. Zahera kwishita besa biza kugera Tatuzane mi? Yakubona. Miss rwose ntabwo yizanirana bishoboka rwose. Ntabwo najya mu buzima ngo bisonananiye company. Kuko nabivuze, I made it pretty clear kare. Ntabwo Naomi yigeze ananirana, ko ntabwo yigeze ananirwa gukora inshingano ze nka nyampinga w'u Rwanda. Ntabwo yananirwa gukora. Iyo tuvuga ngo umuntu yarananiranye, sinzi exactly kunanirana uri kuvuga, ariko agerageza bishoboka byose gukora inshingano ze nka Miss Rwanda, gukora ibyo umu Miss Rwanda agomba igihugu. So kuvuga rero ngo yarananiranye, nge nka representative wa organization ntabwo mbyemera yuko yananiranye. Kandi kuba hari amasezerano ataragenze neza ni ibintu bisanzwe, ataragiye mu buryo nk'uko byari byateganijwe ni ibintu bisanzwe. Ikindi ntago nakomeje kubivuga, nta tegeko ririho rivuga yuko Miss agomba gukorera, at least nta ryari ririho. Ntago rero bivuze yuko kuba atarayikoreye hari igikuba cyacitse. Yadesize gufata inzira ze kuko
kuko yabonaga yuko ari byo biri beneficial kuri we kurusha kuba yakorera muri company, and we truly value that. Tubihereza agaciro, turabyemera. Ikindi nta kunanirana, I don't think it's a good term to use ku muntu nyampinga w'igihugu wabaye nyampinga. Ndibaza nta bikorwa bibi muri amufatiramo, nta bikorwa bibi turamufatiramo, ahubwo yadesize gufata inzira ye, which we understand, kandi turamusupportinga in that new journey, not so new now, muri iyo journey ari gukora. Ndizera yuko icyo ngicyo gisubijwe. Ikindi wari wabashije ikindi wari wabashije business ye yihariye. Like I said, whatever cyateza umukobwa imbere, ikintu cyose cyateza umukobwa imbere, nka Miss Rwanda turagisupporting. Kuba ari gukora business ye yihariye, Chita nawe wamamaza Chita TV, sibyo se? Urayibrandinga cyane bishoboka byose kuko ni yawe, you feel it, sibyo? Nawe rero kuba brandinga Zoe nuko nibye arabizi, arabifeelinga, ntabwo ari bitandukanye nuko yajya ku branding indi company, sibyo? Kuko nibye arabyumva, arabizi. So icyo ndibaza nta kibazo kirimo cyane. Hanyuma wabajije ku mpamvu atigeze agaragara hano. Habayemo kwibeshya kuko na Liliane Miss Rwanda 2018 ntabwo yari muri press conference itangira. So ntabwo Miss Rwanda ntabwo Liliane yigeze muri press conference itangira. Ikindi ntabwo imikorere irahinduka, turaza kuvugana nyuma. Imikorere irahinduka, ibintu birahinduka. Ntabwo ibintu byose bizahora biri static ngo niba Miss Rwanda 2019 yahari, ni itegeko yuko Miss Rwanda 2020 agomba kuba hari, ni itegeko ko donc ibintu birahinduka. Urabona yuko pano ndaza kukuhereza umwanya na pano yahindutse, ari pano kuko ubushize twari turi abantu bagera muri 4 kuri pano, uyu munsi turi abantu bagera ku 8. So habamo changes, habamo impinduka nyinshi zigenda zigaragara, ariko ntabwo nta yindi reason yihishe inyuma yuko Miss Rwanda 2020 atabonetse hano. Nuko things change, ibintu birahinduka, tugafata imikorere mishyashya. Niba afite gahunda ze turazivaluinga azikore, niba donc ntabwo ibintu bigomba guhora biri static kuko byagenze gutya umwaka ushize, bigomba kugenda gutya uyu mwaka n'uriya mwaka, ariko bizagenda, things change. Hanyuma ikintu cyo kuba yarambuye ikamba, Miss Rwanda dukora communication, at least iyo biba byarabaye twakabaye twarabibabwiye, nkuko tubahamagaza tugiye kuri mwambika, twabahamagaza n'ubundi tukabimwambura. Ntabwo yigeze yamburwa ikamba. Miss Rwanda aracyafite ikamba. Hanyuma ibindi ndumva ibindi byo nagiye mbisubiramo. Ikintu cyo guhembwa, hari ikintu utarabasha gutandukanya. Hari prizes, imodoka, salon, ibintu nk'ibyo ngibyo, ibyo byose yarabihawe. Hari ibihe kuvuga ngo donc yabonye prizes, ariko niba atakoranye na company agomba gukorana nayo, agakorera indi company, we truly hope yuko iyo company muhemba, we know iramuhemba kuko ntabwo yaba akikorera, ariko ntabwo IF izamuha donc nabifata nka salary. Ntabwo ushobora guhemba umukozi utakoze, sibyo? So niba yarahisemo gukorana ahandi baramuhemba, we hope, at least we hope yuko bamuhemba. Ariko ntabwo kuvuga ngo yarahembwe. Ibihembo yarabishyikirijwe, imodoka arayifite, sana arayifite, ibihembo byose agenerwa nka Miss byo yarabibonye. Ariko amasezerano kuko hari uko yagiye agongwa n'imikorere mishyashya ye, hari aho akorera ubu ngubu ibintu bimeze neza. Ndizera ibibazo bya Chita mbishubije byose. Ikindi Eddie yabajije about the age gap. Muri Miss Rwanda ndagira ngo ikintu kimwe kibe clear, ntabwo Miss Rwanda itora umuntu bigendeye kuko wenda afite education imeze gutya, yarangije masters, yarangije bachelors, cyane ko I think yuko na Jolie yabigarutseho. Muri Miss Rwanda nta kibazo kiri direct. Ntabwo nzakubaza ngo molecules za kizingana gute, ntabwo nzakubaza ngo calcula iki niki. Muri Miss Rwanda ibibazo babaza ni ibibazo biri general knowledge, ibintu bisanzwe
donc ubuzima tubamo bwa buri munsi. So ndibaza yuko kuva ku myaka umuntu w'imyaka 18 akenshi abanje secondaire kugera kuri 28 ubuzima tubamo buba bujya gusa buri bumwe. So ntabwo ndibaza yuko it would be a fair competition kuko ntago nzajya kubaza nta mujudge uzabaza umumiss ibyo ngamubaze ibyo yize mu mwaka wa mbere university cyangwa ibyo yize mu mwaka ngo ni ibyo determining amanota ubundi aba determine ibintu byinshi. Miss nta nubwo agirwa miss kuko afite ubwenge bwinshi kurusha abandi, ntabwo agirwa miss kuko ari mwiza cyane kurusha abandi, agirwa miss kuko afite average afite irarutiye y'abandi bose. So average ni ubwo bwiza, ni ubwo bwenge, ni uwo muco, ni iyo illustration biba donc average afite niyo mugira miss. So ntabwo icyo ngicyo ndizera yuko ntabwo ari ikibazo really. So you don't care about experience ushaka kuvuga sindi kumva neza the experience, ariko icyo tureba cyane twebwe nko muri miss kuko ndibaza ubizi hari umuntu ufite imyaka 28 26 ariko wamushyira nko kuri wamuganirisha n'undi muntu wenda ufite imyaka 18 ukumva ibitekerezo birahabanye cyane wa 18 afite. Donc the experience ni twebwe nkuko Jolie yabivuze we really tureba cyane the illustration, tukareba cyane how much research, kandi ibyo ngibyo ni ibintu nkuko nabivuze ni ibintu umuntu wese abamo ubuzima busanzwe. ntago nakubaza minister wa foreign affairs ngo miyoborwe, ntago nakubaza ibihugu wenda bigize East Africa ngo biyoborwe. Ni ibintu tubamo buri munsi, ntabwo ari ikintu, it doesn't really need any experience, ariko ni ibintu umuntu wese abamo buri munsi. Hanyuma ikindi wabaje kuri case ya Naomi, numva wumviyeho kwa Chita, nabisubije. Sorry? Nkuko nakomeje kubigarukaho, imikorere irahinduka, uburyo dukora birahinduka. Mu myaka yashize ashobora kuba yarabyemerewe, muri uyu mwaka tukagira andi masezerano mashyashya. So imikorere irahinduka, byo nakomeje kubivuga, everything is not static, ibintu birahinduka. Ibyo ngibyo muzagenda nababwiye yuko kuri website hariho amakuru yose, muzagenda mubimenya as time goes on, tuzagenda tubibasobanurira. Ariko Miss Rwanda ubundi nkuko nakomeje kubivuga, we value whatever gives the girl freedom, agakora neza, agakora mu buryo yisanzuye. So ntabwo rero navuga ngo kuko uyu mwaka byagenze gutya n'uriya mwaka ariko bizagenda, ni ibintu muzagenda mugezwaho as time goes on. Hanyuma wagarutse ku kintu cy'ama international beauty pageants. International beauty pageants, ikintu cya mbere ndi bugusabe ni ukwibuka ama international beauty pageants twitabira. Nka Miss World imaze imyaka igera muri 69 tuyitabiriye ku nshuro ya 4, not ya 4, ya 5. So ntabwo expecting yuko umuntu, so we are still in a learning experience. Ariko no muri learning experience nta mukobwa urajya muri international beauty pageant ngaveyo atarankinze ahantu na hamwe. Nk'ubu ngubu Elsa yabashije kuza muri top 5 bagaragaje umuco wabo neza. Liliane yabashije kuza muri top 25 bafite ubwiza bufite intego. Mind mu bihugu 130 na bingahe, kuba Liliane ashobora kuza cyangwa kuba Jolie ashobora kuza mu bakobwa bafite imishinga 25 myiza, I think ni ishema kuri twebwe, ni ishema nka Miss Rwanda organization, ni ishema ku gihugu, kuko bigaragaza yuko at least mutora umumiss ufite ubwiza ufite intego. Nabashije kurankinga muri top 24 baje muri bafite beauty with a purpose. Muma international beauty pageants yandi, Kwizera Peace yatwaye Miss Naid. Muri nanone muri Miss Heritage Global, Jenny yabashije kuza mu bisonga. So sinzi neza aho biri based muvuga yuko they don't place, ariko most of the girls we sent to international beauty pageants bara placing. Ahubwo hazamo confusion yuko hari abakobwa bajya mu marushanwa mpuzamahanga yandi twebwe tudafitiye license.
akaba abonye irushanwa tuvuge kuri internet tuvuge hehe akiyandikisha, ariko kuko dufite one beauty pageant mu gihugu ariyo Miss Rwanda, biragaruka bikitirirwa Miss Rwanda kandi ahanini nta n'ahantu biba bifite bihuriye na Miss Rwanda. So irushanwa ryose Miss Rwanda organization yoherejemo umukobwa, akenshi most of the times if not all the times they place mu positions runaka. Icyo ngicyo ndizera gisubijwe. Ikindi Machad yabajije, sinzi namvuze izina rye neza, I'm sorry, yabajije about international beauty pageants, nacyo nagisubije, ndumva aricyo maze gusubiza, ariko abajije kuri Colombe kuba yarabashije completinga masters yiwe. We usually take our time kugira ngo tumuhereze congratulations she deserves. Yarangije nijoro, we were still organizing for all this. Twebwe twifuza yuko twamuha congratulations adeservinga. Nta Colombe yabaye Miss na Jolie murabyibuka yuko agira graduatinga twamukongratulatinze na Colombe. Rero we are taking our time kugira ngo tumuhe the congratulations she deserves, cyane ko a masters ku mukobwa ni ikintu kinini, it's a huge accomplishment. It's so ntabwo really twabirekera hariya ngo twumve yuko ari ibintu bisanzwe. Turamwishimiye cyane, ariko turaza kubigaragaza after all this kugira ngo tumuhe what she deserves. Nyuma y'ibyo ngibyo hari undi wabashije kuri projet ya Naomi. Yes, Naomi akora projects ziwe ariyo mental health awareness, ariko tugomba kwibuka yuko no muri uyu mwaka hajemo imbogamizi yuko yahuye na COVID. Ibikorwa byinshi ari gukora, niba ari byo kumitinga abantu ntabwo byari bikemewe, niba ari ibikorwa ajya kuganiriza tuvuge abarwayi abafite ikibazo, byose byari byarahagaritswe, ariko yakoze uko ashoboye kugira ngo akore projet. Yakoze awareness online, which to me hari abantu benshi bari bayikeneye kuri Instagram, no like on any online platform yakoreyeho, kuruta abari kujya kumitinga kuri tele. So yabashije bajya bavuga ngo intore yishakira inzira, sinzi niba ari byo neza, ariko no mu bibazo yahuye nabyo yabashije gutrustinga uburyo agakora project yiwe ikaraninga. So to me I think yuko Naomi yakoze ibyo yagombaga gukora, ariko ikindi tugomba kwibuka nuko Miss yavuyeho ntabwo biba birangiye, ntabwo project ze zihagarara, arakomeza agakora. Even Elsa aracyakora kandi ni Miss Rwanda 2017, Jolie aracyakora ni Miss Rwanda 2016, Liliane aracyakora ni Miss Rwanda 2018. Ntabwo bihagaritse yuko azakora projects ziwe, nubwo azaba atakiri Miss reigning, azakomeza akore, azakomerezaho aho yatangiriye. Ndumva ari ibyo ngibyo. Murakoze cyane.